Yes. Mumeze mute bakunzi ba Generation TV. Ewan, si your boy Kigeli dance. Amakuru mbazaniye noneho. Ibintu mbazaniye muri aka kanya ni ubwiro. Kabanze nkwe kuri aka kantu kanje. Banze nkwe kuri aka kantu kanje. Yes. Ukuntu bimeze hano. Turiganira turagenda twiganira gake gace mu gihe niteretse kuri buno butaka bwiza cyane, buno butaka buryoshye cyane, buno butaka bwiza cyane bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka twikomereze ni Generation TV. It's your boy Kigeli dance. Reka tuganire turahera ku ikipe ya Sport. Kanga twinjira cyane bakunze ba Generation TV. Rero ibintu tugiye kuganira ku bintu bitarenze rwose bibiri byonyine, mitanigendera rwose. Ahamagaza aha mbazaniye ubwiro bukomeye cyane. Naravuga ngo iyi football yo mu Rwanda ni ngiye muntu wa mbere ugomba kujya mvuga ibintu byasohotse kare. Narabwiye iyi football yo mu Rwanda ibintu ngiye kukuzanira bakunzi ba Generation TV. Iyi football nje ngomba kuyijandikamo nkayicaramo. Uyu mupira nkawuvuga nkongera paka mvuye muri buno buzima. Reka mbanza n'inkwere hano. Ndakubwira yuko ngiye kubazana buno bwiro hagati ya Rayon hamwe na APR. Ngiye turimo turiganira. Ngiye nakubwiye ikintu kizajya kimbabaza. Nari narabuze ahantu nzajya nikorera ibintu byanjye. Nimba mbabaye ngira ahantu njya kuvuga akababaro kanjye. Nimba nishimwe njye kuvugira ahantu njye kugira iki njya ahantu nangariza ibintu byanjye. Nahanga rero kuri Generation TV. Rero mukunzi wa Generation TV, ndagusaba rero ukande subscribe, ukore na like, unasharinga. Sibyo bintu ngusaba. Kandi mukomeze kwihanganira ano majwi yizi modoka na nyine ahantu tuba turi na ahantu nyine mu mujyi kameme. Mubyihanganire. Mbaze n'iki rero mu bintu bibiri mbazaniye. Turi ku munsi wa gatandatu, uyu munsi ni ku wa gatandatu, kuri wa gatandatu ubushize ubwo duruka kuvugana naje mbabwira ikibazo ibintu bibiri naje mbabwira kuri iyo Sport no kuri APR. Nzababwira yuko ibintu bya Sport ntabwo nanze kubivugaho cyane kuko nta makuru yari yagasohotse kugira ngo tubiganire. Kabanze n'inkwere ku kantu kanje. Nababwiye ngo ngewe ibyo nkora byose uyu mupira nzawuvuga nongere muvuge ikimbabaje nyivuge, ahubwo mva mubwire umuntu wese ufite ikibazo ageze hano kuri Generation TV akivuge, kubera yuko uyu mupira mananye narabivuze. Abantu bose bafite agahinda baraza bakajya kuri Generation TV bakakavuga. Abantu bose bafite ibyishimo baraza kuri Generation TV bakabivuga. Niba mfite agahinda nje neka kukavuga, mujye muza muvuga ikibazo cyanyu ubundi ibindi birangire. Uzigihari ni kimwe. Reka mbanze n'inkwere yibayita Generation TV. Mbere yuko mvuga bino bintu, amabanga mbazaniye ni amabanga akomeye cyane. Aransaba kunywa nkiyongeza. Ndaguha amakuru n'inyota inyice, ngomba kubanza kunywa. Ikibazo rero uravuga ikibazo cyawe. Bakunzi ba Generation TV, ikibazo cye aravuga ahubwo ajya ureba ubanze uceceke. Ijyanye ni iki? Reka tuve muri ibyo. Ijyanye ni iki? Banze tangira umwandiko wacu. Twagiye. Noneho umwandiko mbazaniye ni ibintu nababwiye nuko nibisanzwe. Nababwiye ibintu mbazaniye ni ibintu bibiri byonyine. Ngiye kubabwira iyi gapepu Rayon Sport
ya pepo ya APR njye narababwiye ndimo ndagaragara neza narababwiye Rayon Sport ibintu tangiye iyi gahunda yihaye y'imyaka 5 nababwiye ko iyireyo mureba ngwireyo mureba iyireyo mureba imyaka 5 ibintu bihaye murabizi mbere yuko bazana sporting director muramuzi uwo bita Dirani uramuzi ibi amagambo yavuze njyewe bakunzi ba Generation TV mbazaniye amagambo uyu mugabo yavuze mbere yuko amaje kutugurira abakinnyi 5 nibo bakinnyi njyewe mbazaniye ikintu ngiye kuvuga ibi ngibi ngiye kubabwira kuri iki gitaramo cya Dabeni na Bruce Melody. Iki gitaramo ngiye kubabwira ni igitaramo kimeze neza. Iki gitaramo ni intara zigera muri 3 uyu Dabeni na Bruce Melody bagiye kujyamo nanjye ahantu ngomba kuba mari ndaza kubwira boss wanjye iki gitaramo nzakijyemo ndakubwira yuko bakunzi ba Nyagatare agiye kujyayo bakunzi ba Generation TV ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu biryoshye narabwiye ngo u Rwanda ruryoshye muranga u Rwanda ruryoshye reka mbanze mbabwire reka dutangire kuri uyu mwandiko mbazaniye inkuru mbazaniye liste y'abakinnyi Rayon Sport yaguze mbazaniye liste yaho bakomoka kuva ku kirenge kugeza ku mano iyi liste ngiye kuyibaha muri iki kiganiro cya sport iyi liste ngiye kuyibaha it's your boy Kigeli Dance iyi bayita Generation TV ugende ukore subscribe ukore na share na like bro ibintu ngiye kukubwira n'ubwiru ngiye kukubwira it's your boy Kigeli Dance ndahera ku magambo uyu sporting director yavuze mbere yuko agura bano bakinnyi yatangiye avuga ati uyu bamwita ugiye ku ruhande batamubona nyine abagiye ku ruhande batamubona reka nkubwire Adirani yavuze gutya yavuze ngabo bakinnyi uyakomeza yavuze ngabo bakinnyi n'abakinnyi bakiri batoya n'abakinnyi bafite viziyo impamvu arimo arabandikisha nabigwi byinshi bafite nta n'amafaranga menshi yabaguze bakunzi ba Generation TV aba bakinnyi nta mafaranga menshi babaguze aba bakinnyi ni ibiganiro no kugenda akakwereka proje akavuga ati iyi kipe yacu iravaha irajyaha iyi kipe yacu irakorera kuri kondisiyo bakunzi ba Generation TV kugira ngo yinjire mu abyemere yongere n'amasezerano ni ibintu bikomeye cyane bakunzi ba Generation TV umukinnyi tugiye guheraho ni umukinnyi Rayon Sport yamaze kumusinyisha aka kanya uyu mukinnyi bamwita Ndayishimiye uyu mukinnyi ni umukinnyi ukina ku 9 cyangwa ku 10 uyu mukinnyi yavuye muri AS Kigali uyu ni umukinnyi bamaze kuganira uyu ni umukinnyi washyize umukono ku masezerano aka kanya uyu ni umukinnyi wabaye umukinnyi wa Rayon Sport bakunze ba Generation TV nje ubushize narababwiye ngo ngomba kubazanira umwandiko w'ikipe Rayon Sport ubushize narababwiye ngo aba bakinnyi ndabamanukana na makuru yabo mfite ariko aho nyamanukaniye ndayaje nyababwire umukinnyi bamaze kumuganiriza neza bamaze kumushyira ku cyapa cya Rayon Sport ziba mu ciceke ntabwo nibajye bacicekanye ntabwo yagiye barabikata mani ndabi n'umuntu ugira barabikata ndimo ndababuza kuvuga kutabigira mujye mu muciceke mwongera kuvuga saramvugisha koko cyo gake aha za Daniel kwa ntwari twagiye
uwundi mukinnyi mbazaniye, uyu ni umukinnyi ukomeye cyane. Uyu mukinnyi baramuganirije bamwereka poroje Rayon Sport ifite, bamwereka uburyo agomba umwanya azakinamo, bamubwira poroje y'imyaka 5 ifite. Uyu mukinnyi bamwita, uyu mukinnyi yitwa Muhoza Ntwari, bamwita Muhoza, uyu bamwita Muhoza Daniel w'imyaka 18. Uyu mukinnyi ni umukinnyi bakinishije, yavuye muri Etenseri. Ni umukinnyi ukiri mutoya udafite n'ibirwi byinshi, ariko ni umukinnyi ukomeye cyane. Ibi bintu mubwiye ubishyireho agatima, ubishyireho n'umugambi mwiza na comment ikomeye cyane. Mbazaniye ku mukinnyi noneho wa 4 wa Rurangiza. Uyu mukinnyi ngiye kuguha wa 4 ni umukinnyi ukomeye cyane. Mbere yuko mvuga uno mukinnyi, mbere yuko nkubwira ibigwi bye, mbere yuko amusinyisha ibintu yabanje gukora, reka mbanze nkwe ku kantu. Uyu mukinnyi mbazaniye ni umukinnyi APR yashakaga. Uyu ni umukinnyi APR yahamagaraga ari no mu kibuga. Uyu mukinnyi yaramuhamagaraga amubwira ngo turagushaka, ariko nyuma y'umunota umwe, nyuma y'isaha imwe, Rayon Sport ndaguhamagaye ngaho nyitaba, ndi boss wawe, mfite ubwatsi, banke nayimennye. Ako kanya ahita afata telefone, koro ya APR ayikuraho, ahita ashyiraho koro ya Rayon Sport. Ibi bintu ni ibintu nkubwira bikomeye cyane. Uyu mukinnyi ninde? Uyu mukinnyi yitwa nde? Uyu mugikoma cy'umuhanzi. Uyu mukinnyi yitwa Byishimo Varua. Aba ni abakinnyi, aba bose ni abakinnyi Rayon Sport yaraye isinyishije. Bakunzi ba Generation TV, it's your boy Kigeli Dance. Ibintu babwira ni ibintu mushyiraho n'akadomo, muze kubishyiraho n'akadomo. Bakunzi ba Generation TV, narababwiye uyu mupira nzawijandikamo kugeza gupfa. Nzahora mbivuga paka, ibyiza mbivuge n'ibibi mbivuge. Ariko ubu ngubu nibereye mu matransferi, ubu niho niyicariye. Umwana wose bose bumiwe. Reka mbanze mbabwire, mbazaniye umukinnyi wa 5. Uyu mukinnyi wa 5 mbaza uti ahantu avuye nihe? Uyu mukinnyi ahantu avuye, yavuye muri Gorilla. Uyu mukinnyi mbaza uti amazina ye yitwa nde? Uyu mukinnyi yitwa Didier. Reka mbabwire, uyu mukinnyi yitwa Didier. Ariko Rayon Sport rero, reka tuganire. Rayon Sport ibi niri gukora, niba watangiye no gutera agapepa APR, ibintu rwose ndabona bitangiye kuryoha. Iyi Rayon Sport ndaje mbabwira n'ubundi bwiro bwinshi inyuma. Nayo nakubwira umuterankunga mushya wa Rayon Sport, nayo nakubwira umuterankunga mushya wa Rwanda Premier League. Ceceka gato, iyi bayita Generation TV, reka nze gato mbibabwire. Mbanza n'inkwere ikinywagi nashatse kwamamaza, ariko ahantu ndi ntabwo nahababwira. Ni twinshi ariko ntari bazandukana. Twajye njyewe ndi kubabwira ibintu bifatika. Igihari ni kimwe. Ibi noneho ngiye kuvuga
nyuma y'uko Rayon Sport imaze gutera agapepaperi, nyuma y'uko Rayon Sport imaze gukinisha abakinnyi batanu, hari ubundi bwiru nkuzaniye, hari ubundi bwiru nje nkuzaniye. It's your boy Kigeli Dance. Ubu bwiru nkuzaniye ni ubwiro bukomeye cyane. Nje nkuzaniye makuru guturuka muri Rwanda Premier League, guturuka ku ikipe Rayon Sport, aho umuterankunga wawe musha nje kumukubwira. Narakubwiye ati nushaka amakuru y'umupira ujye uyambaza. Iyi bayita Generation TV. Nababwiraga ku masezerano, ku baterankunga cyangwa n'amasezerano agiye gusinwa hagati ya Rayon Sport hamwe na Rwanda Premier League. Nje noneho abo mbazaniye, nje nkuzaniye ubwiru bw'abantu bagiye gusinyisha abo ngabo. Mbaza uti Rwanda Premier League igiye gusinyisha nde? Rwanda Premier League igiye kugirana amasezerano n'iye company. Rwanda Premier League ndababwira ko igiye gusinya amasezerano na Skol. Aho Skol iri mu muryango isohoka kwa Rayon Sport. Skol iri mu muryango isohoka kwa Rayon Sport. Mu gihe Rayon Sport yo BK, mu gihe Rayon Sport BK yo ari igiye kwisinyisha amasezerano. Ndababwira yuko Rayon Sport irigiye gusesha amasezerano na Skol. Na Skol igahita yigiye muri Rwanda Premier League, noneho Beka igahita yigira kuri Rayon Sport kuri miliyoni 500, mu gihe Skol yaherezaga Rayon Sport miliyoni 200. Bakunzi ba Generation TV, ibi bintu mbabwiye ni ibintu bikomeye cyane. Bakunzi ba Generation TV, mwibuke gukanda subscribe, mukore na share, mukore na like. Ibi bintu mbabwiye ni ibintu bikomeye. Narababwiye ngaha niho hantu muzajya mukura inkuru zose zishoboka z'umupira w'amaguru. Ibi bintu ukuntu bimeze ni ibintu bikomeye cyane. Reka mbanze mbabwire uko bimeze. Noneho tugiye ku gice cya music. Iki gice cya music icyo ngicyo mu kireke, tuvuye ku gice cya sport. None niba ngeze ku gice cya music, aho ngaho ndindwa mubi. Nta muntu rwose, nta muntu wakirirwa rwose anzanaho byinshi. Ku gice cyacu, iki ni igice gikomeye cyane, iki ni igice cyiza cyane tugiye kuzaho. Igihari ni iki ngiki. Bruce Melody agiye gukora ikintu bita tuwa mu ntara. Ngiye kubabwira intara 3 Bruce Melody agiye gukoreramo igitaramo. Iki gitaramo ni igitaramo bita Summer News. Bagita Summer News kabisa. Iki gitaramo ni ibitaramo 3 agiye gukorera mu ntara 3. Narababwiye ngo byose muzajya mubisanga kuri Generation TV. Ndababwira iki gitaramo agiye guhuriramo na Debeni, agiye guhuriramo na Bwiza, agiye guhuriramo na Gitako. Ibi ni ibitaramo byose bikomeye cyane Bruce Melody. Nanjye Nyagatare nzaba ndiyo. Ndababwira yuko ibi bitaramo ngiye kubabwira ahantu 3 bahisemo. Bakunzi ba Generation TV, reka mbabwire. Bazahera Rubavu ku itariki 13, bakurikizeho Nyagatare ku itariki 14. Aho rwose jewe nzaba mari. Urumva? Aho ngaho nzaba mari. None njyewe nzageze tujye dukomereze Nyamata bukasoga cyane. Nabikomeze reka duhere ku bitaramo sibyo baraza kuhakata nareba. Ngiye kubabwira ahantu 3 uyu Bruce na Debeni na Bwiza hamwe na Gitoko
ahantu hatatu bagiye gutaramira. Ahubwo aba bantu babanza banatwishyure, tuba dutangiye kuvuga ahantu bazakorera, bazabanza banatwishyura aba bantu. Ndakubwira muri press conference nibyo bagiye bavuga, buri umwe wese agenda ahigana undi ubutwari. Ahantu hambere bagiye gukora igitaramo ku itariki 13 bazata Bruce mumbabarire. Aho hantu hatatu ahambere ni Rubavu ku itariki 13 z'uku kwezi. Rubavu niho ibi bitaramo bizatangirira. Bakurikiza ku itariki 14 Nyagatare. Noneho bazasoreza i Nyamata, aho hantu bahita mu Bugesera. Ariko njye aho nzaza Nyagatare nzaba maryamye. Ndakubwira aho Nyagatare muri izo nka njye nzaba nicaye ndimo ndinywera n'amata. Igihari ni kimwe, bakunzi ba Generation TV, iki gitaramo cya Bruce Melody cya Sama, iki gitaramo ni igitaramo cyavugishije abantu benshi. Ni igitaramo kirimo kiravugwa ku mbuga nkoranyambaga hose. Niyo mpamvu jewe navuze ngo bakunzi ba Generation TV nkwiye kuza tukakivugaho. Ni igitaramo cyabonetsemo na wa muhanzi ukomeye cyane w'umusaza mwiza cyane uturuka mu gihugu cya Uganda bita Jose Chameleone. Ndakubwira ko Jose Chameleone yabagiyemo hagati arababwira ngo kwanza mwebwe muzanakore na korabo. Ndakubwira yuko ni muri press conference baraye bakoze habereyemo agatangaza. Ntabwo najya mu magambo menshi ngo mvuge buri umwe ibyo yavuze, ngo mvuge ngo buri umwe buri kintu yagiye yavuga. Ariko icyo nkubwira nuko ujye ku mbuga nkoranyambaga za Generation TV byose uraza kubisangaho bagiye bavuga. Bakunzi ba Generation TV, ndabashimiye cyane kuba mwakurikiranye ibiganiro byanjye. It's your boy Dance, Iba Generation TV. Murakoze cyane. Jamani.